Kuva igice cya mbere. Abisirayeli bagwirira muri Egiputa. Ayo ni amazina y'abana b'Abisirayeli bagiye muri Egiputa bajyanye na Yakobo, umuntu wese ajyana n'abo mu rugo rwe. Rubeni na Simiyoni na Lewi na Yuda na Isakari na Zebuloni na Benyamini na Dani na Nafutali na Gadi na Asheri. Abantu bose bakomotse mu rukiryi rwa Yakobo bari 70. Yosefu yari asanzwe ari muri Egiputa. Yosefu apfana na bene se bose ab'icyo gihe. Abisirayeli bararokoka, barabyara cyane, baragwira, barakomera cyane, buzura icyo gihugu. Muri Egiputa hima umwami utigeze kumenya Yosefu. Abwira abami bati, dore Abisirayeli bahindutse ubwoko buturuta ubwinshi, baturusha n'amaboko. Nimuze tubashakire ubwenge be kugwira, bikazatuma bafatanya n'ababisha bacu, habaho intambara bakaturwanya bakava mu gihugu cyacu. Nicyo cyatumye babaha abo kubatwara ku buretwa ngo babarishe imirimo iruhije. Bubakira Farawo imidugudu yo guhunikamo, Pitomu na Ramesesi. Ariko uko barushagaho kubababaza, nabo niko barushagaho kugwira no gukwira. Abanyegiputa banga Abisirayeli urunuka. Abanyegiputa bakoresha Abisirayeli agahato, bababarisha ubugingo bwabo uburetwa bw'agahato, uburetwa bw'urwondo n'amatafari n'ubundi bwose bwo mu gasozi. Uburetwa bwose babahatisha. Hariho ababyaza b'Abaheburayokazi, umwe yitwaga Shifura, undi yitwa Puwa. Umwami wa Egiputa arababwira ati, nimubyaza Abaheburayokazi mukabona bicaye ku ntebe babyariraho, nihavuka umuhungu mujye mumuhotora, ariko nabo umukobwa beho. Maze abo babyaza bubaha Imana, ntibakora ibyo bategetswe n'umwami wa Egiputa, ahubwo bareka abahungu babaho. Umwami wa Egiputa ahamagaza abo babyaza, arababaza ati, ni iki cyatumye mukora ibyo mukareka abahungu bakabaho? Ababyaza basubiza Farawo bati, ni uko Abaheburayokazi batamera nk'Abanyegiputakazi, kuko ari abanyembaraga, bakabyara umubyaza atarabageraho. Imana igirira neza abo babyaza, ubwo bwoko buragwira burakomera cyane. Kandi kuko abo babyaza bubashye Imana, bibaha urubyaro, baba imiryango. Farawo ategeka abantu be bose ati, umuhungu uzajya avuka wese mujye mumujugunya mu ruzi, umukobwa uzavuka wese mujye mumureka abeho.